Ibintu bibera muri ya hoteli yo ku Kibuye yitwa Chateau Marara rero bikomeje gucanga abantu. Ariko se ubu uyu muryango wa Fureri ndetse na Bahavu Jeannette, iyi si intambara bashoye hagati yabo n'umuryango wa Haji Shadadi Musemakweli? Mbere na mbere, ikintu mwamenya ni uko ku bantu bashaka kujya kwiga mu Bushinwa, muri The Planet Scholar tubakorera application mukabasha kujya kwigayo vuba. Dore nk'ubu hari intake ya September ku bashaka kujya kwiga muri university mu mashami agiye atandukanye. Ushaka kubavugisha, wabavugisha ku mbuga nkoranyambaga zabo zose, bitwa The Planet Scholars. Ukuntu rero inkuru yose itengera ngo ibyinshi byabaye mu minsi mike cyane ishize, inkuru yari trend murayibuka, nyuma y'ubukwe bwa Haji Shadadi Musemakweli ndetse n'umugore we Uwera Bonete, bukaba bwarabereye muri hoteli ya Chateau Marara ku Kibuye. Gusa ngira ngo ibyinshi byakurikiyeho nyuma y'ubu bukwe murabizi. Ngira ngo abenshi mwabonye intambara y'amagambo imaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga. Ngira ngo mwabonye Miss Rwanda 2020 Nishimwe Naomi ndetse n'abandi bavandimwe be babana mu itsinda rya Mackenzie's Girls, Haji Shadadi Musemakweli ndetse n'umugore Uwera Bonete, barimo bashinja iyi Chateau Marara serivisi mbi, ngo mbi cyane. Nyuma tuza no kubona ubuyobozi bwa Chateau Marara ahubwo nabwo burimo bubashinja ngo gushaka kubambura ndetse no kubicira izina. Ngira ngo ni byinshi cyane mwarabyumvishe, kuba harajemo RDB ikaba irimo ikurikirana bya serivisi mbi zavuzwe hariya muri iriya hoteli ya Chateau Marara, ngo kuba harajemo RIB n'ibindi byinshi cyane byagiye bivugwa. So nyuma y'uko rero ibyo byose bibaye ku mbuga nkoranyambaga, bikaba n'inkuru nini cyane, bikaba viral cyane, Bahavu Jeannette ndetse n'umugabo wenda yirukiye Fureri bamaze iminsi bizihiriza isabukuru y'umwana wabo w'imfura muri iriya hoteli ya Chateau Marara, batunguranye batangaza ko ngo bagiriye ibihe byiza cyane muri iriya hoteli ya Chateau Marara, ngo yewe bari bameze nk'abibereye muri Edeni. Ubwo umugabo wa Bahavu Jeannette Ndayirukiye Fureri yabazwaga niba mbere y'uko bajya muri iriya hoteli ya Chateau Marara nta mpungenge bari bafite, bitewe n'uko hari hashize iminsi harimo havugwa ko hatangirwa serivisi mbi cyane, mbi cyane, ndetse n'ibiribwa batanga biba bitujuje ubuziranenge, yatangaje amagambo agira ati: "Biriya byavugwaga byaje twaramaze gufata icyemezo cyo kujya gukorerayo ibirori byacu. Rero ntabwo ibyo abandi bavugaga byari kudutera impungenge, kandi rwose nta kibazo na kimwe twagiriyeyo, baduhaye serivisi nziza twifuzaga." Nzambe na gayi ngayo nguko. Ikibazo mbaza, hoteli ya Chateau Marara yaba yarisubiyeho nyuma y'uko ba Mackenzie ndetse na Haji Shadadi Musemakweli n'umuryango we bayiteye icyotezo, cyangwa abasitari bacu barayibeshyeraga? Reka dutegereze ibizava mu igenzura rya RDB. Njyewe ndi Mideli w'Abanyarwanda.